Abandi bakozi. Urabona mwese ndaho wari wagira urugo, mwese muracyari abasore. Mbese ko twatumiwe twebwe, aho dufite ikosa ni? Mwatumiwe nani? Icyo kibazo ntabwo. Agiye gukubita. Ntabwo muzi wabatumiye. Ariko ni kaporari, ariko twaramuhaye n'amatefure gake ngo ducagingire. Menze batumamina amatelefone ngo Chini, hasi, hasi. Uri kubona ko kiba? Murakikira hasi, gahunda gusigara. Njyewe tubona mu isobanuro, none si? Njye n'urusuru rumaze kundamba, sigara igihe umuntu yandubirije. Nibura ngo wenda baraje mu nyuma y'iminota nk'ibiri. Baraje, baraje, ko batinze? Baraje. Batinze. Tumenye kwisomera kwa kagasuru. Tugeze nk'iminota 2. Murambona nko mufite agati. Rero rwose gumaze no kunanira. Uguhamagare wacu ndashyira. Gumaze no kunanira rwose. Ibintu byawe. Surukana ameze neza rero, baragakunda barabahumba. Ibintu ndanguraga byose aba ari spécial. Garaje. Garaje. Umeze gute se? Murakomeye? Umeze gute? Mukomere cyane ba paturo. Komera nawe. Komera bitatu. Makuru yawe mwa. Ni meza, ni meza, ni meza. Komera mwa. Bikenge. Kararyoshye cyane. Karyoshye. Kararyoshye. Uri kubona adashaka kurekuza. Abantu none babakuye hera. Korera n'abakugwanje umusondo guhari. Abahoze n'agakombe tunywe. Dore ngo ugugu urahari. Akaraba. Muranywa hano, muranywa n'izindi zigiye kuza. Ni abasirimu. Gusuka bo. Nawe dusangiye wewe. Dusange. Nta tundi dukosi. Kunywesha. Namumeze gute? Tumeze neza bidodo. Nese aba bantu bamwitane. Yego, ngo bamwita Mariya Jani, ngo ni Mari mama. Agapira. Ni magafizi. Ese muhuri hariya nawe? Yewe se, ngende kumusarura. Nawe uri umubatari ariko. Ariko ibintu byaba biri kugenda. Nko kuba umusururu rero ni amafaranga, dore ngo uraryoshe. Nta muntu ufite amafaranga tumuhe. Amafaranga. Badusimanira ku mafaranga mwe. Uno musururu ni hatari. Ko mwaduhamagaye ngo nituze tunywe, ngo hano hari umusururu uryoshye. Mwadusimanira ku mafaranga. Ninde bahamagaye? Ni wowe. Bidodoye warabona mubwira aze musengere none nzi. Ngo ndabaye mubi. Ubizi nawe. N'amafaranga. Umusururu wanje kuwusengera. Inyungu zawe urayibona mwe. Kora neza wigendere, neza uzayisanga imbere. Shyiraho umusigaye w'amafaranga gagize. Ntarimo no waburamo 15, 15. 15 murayafite se? Ese ubwo turahuye. Munywe, mfite aho ndayakura, nta kibazo ahubwo. Ahubwo manze kunyizaga nagera tonde, manze nagera hariya. Manze tugere hariya. Nihagarike. Ntabwo ngushirireho. Mwemwe n'agakoni karakugeza iwanyu. Niyo wayizana se? Niyo muca. Nyine ni ibiri hano. Ntabwo barimo. Rero mwebwe turatosha iyo. Muhe n'iyo. Tugendere kuri iyi. Ndetse ni kuzimana iriya. Yawe uri umuginga. Jani, jani. Ntabwo uzimana zana izo nkoro, ubwo urandashaka. Yizane, yizane. Niyo umuriro gurahari, gurahari. Imuhereze baducagire. Oya, imigozi zirahari, ndari gusaba umugozi. None nyine zana nawe. Tukamaze kwako gasuru. Ngere ku mugozi. Sawa. Ndebe najyamo kangahe ugira umbere. Agire aturehewe. Kumutakoze mwe ba. Twasinze. Ako kanya sirasinze. None. Ngiye rwazinde. Ubundi ni igisururu gusa. None wakwisukiramo kiriya kinyaga. Telefone zanyu. Kiriya kinyaga cya Muri Telefone zanyu nazisizeho. zirahari. Kiriya kinyaga cya mbambira. Ubundi Ibonye uri kwisukira. Ahubwo se ahubwo ni ibisururu gusa uzi ko mutari kumwe. Nta n'udupfundikiye. Ubwo n'igihe nabwo baratuzanye mwa. Baje kureba kiriya cyana kigeze. Umuntu naba arabaganiza rero umushuti wawe. Reba kiriya cyana Yo kubazanira induzi. Reba kiriya cyana twatumye byera aho kigeze wanyu. Gira turebe turebe. Kwa Reba kigeze icyo cyana. Murebe mwa. Njye nicyo gisururu kimaze kundambira. Umusururu rwose gumaze kuturambira, umaze kutunanira. Ak'igisuru kimaze kurambira nubwo akaryoshye ariko kararambira. Ariko kararyoshye. None ngaho muzanye bazane ziriya byeri. Gusubizamo hari iribi. Cyangwa haraza n'abandi. Rero muri kwanga. Ndi kubona kameze neza utya. Rega cyane aturambiye. Ariko muhumure byeri ziraje ni uko ko uriya muhungu nawe ari gutinda. Waje kutumurebera kwa. Kuko igihe yagendeye. Waje kumuturebera wanyu. Nanamurebera. Ese ubwo ubundi Ibintu hari igihe naraho ku muhanda. Oya tugufashe uje kumuturebera. Urasomaho dore ko nako kameze neza. Uje kumuturebera. Reka nimubazanire. Ndaje kandi ndaje. Kaporari. We kaporari. Kaporari. Ngeze kuturebera mwarangije. Ubu se bagiye. Bagiye. Abahungu siko ndabo bagiye se hari. Urukero rero utegereje nk'iminota ibiri. Twe dutegereje menya bagiye ariko baraza. Baje bavuze ko bagiye kuzana izindi nzoga. N'ubu atekereza na kuko za telefone zacu ziraboneka. Oya kaporari we ntabwo yazigira. Kadutegereze turebe. Ni sawa. Twari tuzi. Mera. Aho turagutumiye hano ra. Mwageze ubu. Agutumiye. Hano ni iwanyu. Hano ni iwanyu. Nutubwira ngo nawe nyir'urugo. Ahubwo ni ndabagejeje muri uru. Urwo rwawe. Wambaye ibikoti. Wabagejeje mose ubwo ni. Ni umuntu wari Twebwe. wambaye ibikoti. Ni kaporari yambaye igikoti. Yari hamwe n'umunywanyi we. Yambaye n'ibibote bimeze ukure. Bose mwatumuwe n'umuntu utazi. Byari biri kunuka. Ande ukazubwira ni kaporari. Rero si nyine byari rukunuka uri kubona n'urugo rukunuka. Reba ukuntu n'urugo rumeze maze umbwire ngo kaporari ngo yabatumiye iki n'iki. Uri kubona uwo muntu nyine ko mwabonye ari kunuka mwabonye hano Kaporari yatwaye n'imisuru Kaburiye dore n'imisururu yatunaniye. yatunaniye. N'abatuzaniye inzoga zipfundikiye. Twanabaye na telefone baducagingira. nimba nimero ye. Ntabwo tuyizi. Telefone zacu Za telefone bazijyanye. bagira. Agiye kuziducagingira. None si nduzi. Ntutubwire ngo ugiye kudukubita. Nomero? Ni nimero z'ababyeyi banyu. Icyo kikandi. Nabo kandi bakoze. Kubona mwese ndaho wari wagira urugo mwese muracyari abasore. Mbese ko twatumiwe Mwese twebwe. badutumiye. Aho dufite ikosa ni. Mwatumiwe nani? Icyo kibazo ntabwo. Agiye gukubita. Agenda ntabwo muzi wabatumiye. Ariko ni kaporari ariko twanamuhaye n'amatefure gake ngo ducagingire. Nenze badumamina. Amatelefone ngo gacu. Chini hasi hasi. Uri kubona ko bakira? Muracikira hasi. Gahunda gusigara. Njyewe tubona mu isobanuro none si.